Resmerly the Knowledge Jungle. Mu kinyamakuru cyo ku ya gatanu mati 1851 cyanditswe n'ikinyamakuru cyo mu Bwongereza cyitwa Athenaeum kivuga ku nkuru y'urugendo rwihariye rw'umuntu utazwi witaga Geoffrey Vorin waruzwe ku izina rya Joseph Vorin wasanzwe azerera nk'uwayobye mu mihanda yo mu gace kaherereye hafi Frankfurt mu Budage. Uyu nta gitekerezo na kimwe yari afite cyaho aherereye n'ukuntu yahageze. Uyu yavugaga Ikidage mu buryo bwumvikana ko ntacyo azi neza kandi akandika akanavuga nanone mu buryo bw'indimi ebyiri zitandukanye ndetse zitanazwi ku isi yacu. Uyu muntu utazwi witaga Geoffrey Vorin yaje kuvuga ko izo ndimi yavugaga ari Kirakzarian hamwe n'Icyabramian. Undistinct name known as Geoffrey Vorin, although he also is apparently known as Joseph Vorin. Myth and mystery. So let's go ahead and let's talk about all the fascinating information associated with this mysterious man, whoever this was. Le mythe et mystère. Mythe et mystère. Nkuko byatangajwe na nyir'ubwite Geoffrey Vorin yavuze ko yakomokaga mu gihugu cyitwa Lagzaria giherereye mu gice kitazwi mu isi yacu cyitwa Sacria cyatandukanywaga n'Uburayi n'inyanja ngari. Yavuze ko icyo yari agamije mu rugendo rw'Iburayi wari ugushaka umuvandimwe we wari umaze mu gihe kirekire nawe yaraboye uwirengero. Yavuze ko ubwo yari ari mu rugendo ava mu gihugu cye cya Sacria agana mu Burayi yaje guhura gukora impanuka ari mu bwato mu buryo atazi neza n'ahantu atazi neza ku buryo atashoboye no kwerekana neza amerekezo yaho iyo mpanuka yabereye ku ikarita y'isi yacu. Geoffrey yakomeje avuga ko kwemera kwe kwari ubukristu mu buryo no mu nyigisho mu idini ry'aba Hispatian aho yerekanye ndetse akanasesengura ubumenyi arazi bwa geografi bwo mu isi ye aho yerekanye ibice bitanu bikomeye by'isi yabo cyo twakita nk'imigabane aribyo Sacria, Aflar, Astar, Uslar na Eplar bitandukanye n'imigabane irindwi yacu ariyo Afrika, Uburayi, Amerika ya Ruguru, Yepfo, Aziya na Oceania hamwe na Antarctique. There in Germany. Well, the way he stated it was, he was traveling. He was trying to find a long... Umwanditsi bita John Timms yagarutse kuri Vorin mu 1852 mu gitabo cye cya Year Book of Facts in Science and Arts cyaje guhabwa ibihembo ku bw'uburyo cyari cyanditsemo kigaruka no kukuri. Ese byaba ari ukuri ko uyu mugabo ari umuntu waturutse mu bihe cyangwa ni amanyanga gusa no gushaka kujijisha rubanda yari agamije ndetse akaniyita Geoffrey Vorin izina ritari rifite ahantu na hamwe ryandikishijwe. Ibyo uyu mugabo n'ahantu yaturutse ni amayobera ataravuzweho rumwe kugeza na n'ubu. Ahari igihe kizerekana mu by'ukuri cyeshe inyuma y'inkuru y'amayobera ya Geoffrey Vorin umugenzi wari wayobye. Ese ni iki mu by'ukuri cyabaye ko uyu muntu utazwi wari wayobye wiyise Geoffrey Vorin? Ikiganiro ni Le Mythe et Mystère ukigiramo uruhare ugisangiza abandi unakora subscribe tukagerageza kumenya gusobanukirwa ibigwi amayobera n'imigani bitatse isi yacu. Kuri YouTube twitwa ni Cyprien TV. Subscribe on and Cyprien TV. Ndakagaruka tuzasubira ubutaha. Adios. Le Mythe et Mystère. Mythe et Mystère. Imigani n'amayobera. Myth and Mystery. Knowledge Jungle.